Umugoroba mwiza nshuti mudukurikiye, ikaze ku mwanya w'iteganyagihe mwateguriwe na Meteo Rwanda, mugiye kurigezwaho na Francine Musanganire. Ku munsi w'ejo ku itariki ya 30 Ukuboza 2023, turateganya imvura kuva ku masaha y'igitondo ndetse igakomeza no ku masaha yo ku gicamunsi. Iyi mvura kandi ikaba iteganijwe mu bice byinshi by'igihugu. Reka turebe uko ikirere giteganijwe mu bijyanye n'umuyaga. Umuyaga uteganijwe azaba ari umuyaga ufite icyerekezo cy'amajyaruguru ugana mu majyepfo y'igihugu. Uyu muyaga rero uzaba ari umuyaga uringaniye ufite umuvuduko uri hagati ya metero 4 n'6 ku isegonda. Ku masaha ya mu gitondo turateganya yuko imvura iri bugwe mu turere twose tw'intara y'amajyepfo. Hateganyijwe ko muri iyi ntara igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya dogere Celsius 14 ndetse na 16. Hagati y'isaha ya saa 12 na saa 6 z'amanywa kandi hateganyijwe imvura mu turere twose tw'intara y'Iburengerazuba. Muri iyi ntara hateganyijwe ko ariho hazagaragara igipimo cy'ubushyuhe kizaba ari gito ugereranyije n'ibindi, aho buzagera kuri dogere Celsius 11 mu karere ka Nyabihu. Imvura kandi iteganijwe mu turere twose tw'intara y'amajyaruguru ku masaha y'igitondo. Naho igipimo cy'ubushyuhe mu ntara y'amajyaruguru kizaba kiri hagati ya dogere Celsius 13 ndetse na dogere Celsius 14. Mu burasirazuba naho turateganya imvura mu masaha ya mu gitondo. Iyi mvura rero nayo ikaba iteganijwe mu turere twaho twose, ndetse igipimo cy'ubushyuhe muri iyi ntara kizaba kiri hagati ya dogere Celsius 16 ndetse na dogere Celsius 17. Umujyi wa Kigali nawo uteganijwemo imvura ku masaha ya mbere ya saa sita, ndetse iyi mvura ikazagwa mu turere tw'umujyi wa Kigali twose. Igipimo cy'ubushyuhe giteganijwe mu mujyi wa Kigali ni dogere Celsius 17. Ku masaha yo ku gicamunsi imvura izakomeza, ikaba iteganijwe mu turere twose tw'intara y'amajyepfo. Muri iyi ntara hazaba hari igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru kuruta ahandi, hazagera kuri dogere Celsius 26. Hateganijwe kandi ko mu ntara y'Iburengerazuba naho imvura izakomeza mu turere twaho twose, ndetse Rusizi ikazagera kuri dogere Celsius 26. Imvura kandi iteganijwe gukomeza ku masaha yo ku gicamunsi mu turere twose tw'intara y'amajyaruguru. Hateganijwe yuko Burera izaba ifite dogere Celsius 21. Mu burasirazuba naho imvura izakomeza. Iyi mvura rero yo mu burasirazuba nayo ikaba iteganijwe mu turere twaho twose ku masaha yo ku gicamunsi. Imvura kandi iteganijwe gukomeza mu mujyi wa Kigali, ndetse hakaba hateganijwe ko dogere Celsius 27 arizo zizaboneka muri uyu mujyi. Ku munsi w'ejo imvura tuzabona izaturuka cyane cyane ku muyaga uturuka mu burengerazuba bw'igihugu, ni ukuvuga mu mashyamba ya Kongo. Hateganijwe yuko duhereye ku munsi w'ejo tukageza ku itariki ya 2 n'ubundi tuzakomeza kugira ubuhehere bw'umwuka uhagije, bituma dukomeza kubona imvura. Ubuhehere bw'umwuka rero uhagije bukazaturuka cyane cyane ku miyaga izaba ituruka mu mashyamba ya Kongo, ndetse n'ubuhehere bw'umwuka buzaba buturuka mu kiyaga cya Victoria, bigahurira mu karere duherereyemo. Ejo kandi turateganya yuko izuba rizarasa saa 11:51 za mu gitondo, rikarenga saa 12:14 z'umugoroba. Murakoze, tubifurije kugira iminsi mikuru myiza.